Iwe na mire uyu wazamujyanye naye muri Katara kumona nawe na mire mbe. Eh. Nakamurya muryamye ho buso n'ubundo. Guys, you know rero. Muvuga kanyombya na yakano muraje buseke bufigura ka urakamurya umurya. Sente yatugwaye karibu kuri bana baparazi TV mu kiganiro ni lifestyle umeze ute. Meze neza ndishimye cyane ngo barakakurya bakuryamye ariko happy avuze akantu karashikije cyane rwose ubwo bwamena kumva ariko karashimishije ubu ndabizi ubugiye kwamamara abantu hose nishakurara gasubire rwose hatye ngo urakarya uryamye ndakurya nk'uryamye cyangwa agusasiye ibibera oya ibyo bize nyuma. This is lifestyle. Yabakinnye bo mu butumwa bugufi. Kora subscribe, share, comment. Biremewe. Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Kiganiro ni lifestyle nkuko musanzwe bimenyereye kuri Rwanda Paparazzi TV. Aha hano turi kano kanya turi mu kiganiro lifestyle. Nkuko muri kubibona murabona ko turi kuri tele of course ariko dutegereje umukinnyi musanzwe muzi muri filime yitwa Katara ndetse n'undi mukinnyi wo mu butumwa bugufi witwa Cynthia okay muri bo murababona dore ngabo bahageze Katara muramuzi wandi kina filime yitwa ngo ni umukonyine dore nguyu ngira ngo ntibari banazi ko turi bubasanga ahangaha cyangwa bari bazi ko tuza kubahurira n'abahangaha dore nguwo ni Cynthia ndetse na Katara muramuzi cyane uyu muhungu arasetsa cyane muri filime z'ubukonyine mwese muramuzi guys twabasuhuje uyu mukobwa musa muhuje igikara no mwahuye gute musa icarere hariya rafite. Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Nkuko mubibonye twatangiye tubabwira ngo ni ikiganiro lifestyle. Aha, imbere ya kamera murabona Cynthia ndetse na Happy ariwe bakunda kwita ngo ni Katara muri filime yabo musanzwe mubazimo. Hagati ngaho reka tunabakire tubabaza ahantu bari baturutse kuko aho twari turi hano tubabonye binjira mu rupangu bari kuza hangaha ariko ndashaka mbakire mu kivandimwe. Katara, you are welcome. Makuru yawe. Makuru ni meza. Urakomeye. Uyu muntu wo mu butumwa bugufi mwamenyaniye first of all. Rega abakinnyi ba filime. Abakinnyi ba filime bagomba kumenyana, ntabwo twabura kumenyana. Cyangwa nuko mwese mufite ntuza mwese muri ibikara. Hari uburyo mwaba. Ufi na nkonyo ari mwiza. Ndavuga ati ndamushaka ndabona nyine. Uyu mukobwa na uyu mukobwa uko umubona naramugeraho mumbarize rwose umutetesha muri kwa kundi ujya utetesha mirembe ntabwo narakazi kumwe musengeza nkuko ujya utetesha mirembe ariko uyu ni wawe na mire uyu wazamujyanye nawe muri Katara kumona nawe na mirembe wa nakamurya muryamye ho buso n'ubundo. Guys, you know rero. Muvuga kanyombya na yakano muraje buseke bufigura ka urakamurya umurya. Sente yatugwaye karibu kuri bana baparazi TV mu kiganiro ni lifestyle umeze ute. Meze neza. Ndishimye cyane. Ngo barakakurya bakuryamye ariko happy avuze akantu karashikije cyane rwose ubwo bwamena kumva ariko karashimishije ubu ndabizi ubugiye kwamamara abantu hose nishakurara gasubire rwose hatye ngo urakarya uryamye ndakurya nk'uryamye cyangwa agusasiye ibibera oya ibyo bize nyuma. So ikiganiro ni lifestyle hanyuma Happy amakuru yawe urakomeye tukuzi muri filime Katara Muryandaho ndakomeye muzi muri filime yitwa Katara yego cyakuri channel ya HF Films ni channel yanjye nyina muri make ni umukonyine ariko winjije nyine Katara
none se ukintu uri umukonyi ne uti winjije ubundi bwo nturi umukonyi ne utubwijije kuri nibwo nabikina ubundi nuri we gose ntabwo nabyihakana niwe n'isi yose bimenye ndiwe urumva ndiwe birumvikana uti ndiwe n'isi yose bimenye ndiwe hanyuma se watekereje gute kujya ukina iyo filime yawe iyo filime yawe uri umukonyine wabitekereje gute wararebye ubona muri industry yo mu Rwanda iyo ntuza yari ikenewe ubundi kubitekereza buri muntu agira creativity uko yumva ibintu ariko katara ubundi hano gusobanuye kuvuga ngo uwo ni umukonyine niwe katara gusa hano abandi ba katara bazaza gusa nuko nahereye kuri ntuza ya katara y'umukonyine ariko muzabonaho n'abandi ba katara benshi umuntu wari wo mucyara ahantu runaka yaza ku bintu atazi agasanga yabaye katara nuko nahereye kuri iyo ntuza kubera ko ndi umukonyine nyine ariko kubera abo urabona nk'ubu umuntu avuye mu ntara ahantu akaza sinzi niba warigeze kureba bambwira tuwaleti yo mu nzu nkayishaka nkayibura kandi nyicayeho narayibonye urumva ntabyo nzi hari n'ibindi hari ntubona nkawe wenda bizi kuri umusitari uri umusirimu wowe nkukuye hano wowe vidi franka nkakujyana mu Bagoyi ku Gisenyi utaba katara do okay ukira ubundi katara bisobanura iki kuko najye urumva ko nshobora kuba ngiye mu Bagoyi katara ni umuntu udasobanukiwe mbega babandi bajya bita ngo ni abaturage agenda ahantu ugasanga buri kintu cyose uragenda umurangira ngo ugera gutya agira umuntu udasobanukiwe rwose gusa nyine abakatara baratandukana nk'ubu nk'iyi twahereyeho ya katara w'umukonyine ubundi ni abantu bagira confidence ashobora no gukora ikintu akaba azi ko ari cyo urumva wanamubwira akaba atanasobanuza akavuga ati ah ntabwo ari ubu kuko imbunda kimeze gutya na gutya na gutya bakakwereka ahubwo ko ari icyo kurusha uwo wagishyizeho akakumvisha ko ahari ko ariho hari ari ibyo ari ibintu ahubwo uko abibona niko bikumva no kumera none se hape mfite akantu nshaka kukubaza abakonyine bo mu Mutara cyangwa se n'abandi aho baba babarizwa aho batuye usanga bazi kwivuga bazi kuragira waba uzi kwivuga kwivuga ntabwo nzi kwivuga ushaka kuvuga uko ariko wenda wabisobanura kwivuga kwa kuntu umuntu avuga sinzi ngo ndi nka yamurega n'inkubaze n'ibintu bakavuga mbega mu magambo ariko nta muntu utagira inka utazi kuvuga ariko kuriya nta ndwaye no kwivuga wenda hari ukuvuga amazina y'inka wenda abantu barabyitiranye hari ukuvuga amazina y'inka no kwivuga bya kinyarwanda wenda njyewe wenda no kwivuga mu nyamwe nabyo ndabizi nta muntu utajya umenya kwivuga wowe ntuzi kwivuga nta mugabo njyewe ntabyo nzi umva nta mugabo n'umwe niyo mpamvu bazanye n'itorero nta mugabo n'umwe utazi kwivuga ariko kwivuga ubundi n'ubundi byajyaga mu nkera y'imihigo umuntu akivuga abakobwa bakavuga ibisingizo yego ibyo ngibyo keretse wenda uretse abana bitaho ni ntabwo mwangiritse gusa buriya umusigaye murya ibisike n'amacapati akandi kantu nshaka kukubaza bajya bavuga ngo abantu b'abakonyine gusanga ari abatunzi bafite inka bari nyinshi umbwiza ukuri namwe iwanyu muratunze inka mbere yuko nsubira kuri sentia nawe nkagira icyo mubaza turatunze rwose turatunze uretse ko no gukamura bivuze ngo bafite inka nyinshi abona u Rwanda rwacu kubera ubutaka butoya ntabwo izo tuba twita nyinshi ntabwo ari nyinshi ntabwo waba ufite inka 50 cyangwa 100 ngo uvuge ufite inka izo ziba ari nkeya urumva izo ziba ari nk'iz'amata ariko kubera n'u Rwanda nta n'ahantu duhejwe n'ahandi mu bindi bihugu ushobora kugira mu baturanyi ukajya Tanzania ukajya aho ari hose ukaba wanatungirayo n'izindi ukagira ayandi mashyo gusa umuntu afite nk'igihumbi nk'ibihumbi 200 400 akikunda ariko
Ure niyo mambo tajiri timu. Tajiri timu. Yes, ikiganiro ni lifestyle ubu mureba bamwita Katara ariko mazina yasanzwe ni Happy. Niwe turi niwe twatumiye uyu munsi turamuzana kuko ari abatubwiye bati muzatuzanira wa mukonyine. Si nawe gusa hari nundi nawe tuzatumira. Hari n'ubu mukobwa nawe tuzamutumira nkuko twabibasezeranyije mu kiganiro lifestyle kica kuri Rwanda Paparazzi TV. Hanyuma Cynthia rero wamenyanye gute na Happy cyangwa Hatara? Nkuko yabivuze kumugani mba mbona iyo abantu bose bakina filime bagomba kumenyana. Gatari nsanzwe mubona muri filime yitwa Gatari akinamo. Ubwo rero turaziranye. Hanyuma mwahuje gute kugira ngo muhurire mu kiganiro? Ndabizi ko buri gihe biba bigomba kuba. Ninde nuko ndi buca ku ruhande. Eh naba natubwire. Uyu mukobwa naramubonye sesu meza pe umutima urangura giye. Eh ari kubica ku ruhande kweli. Kandi ari byo twese dushaka ko. Yenda kwizu kuri naje naswa ndi buhure na gatano. Eh ubega ari akubwiye ko ari bugusohokana ahantu usanga kuza. Ninde we yari yambwiye ko ari bunsohoka. Mabona ko ahantu twicaye hari amaji hari cyo kunywa mbega na ahantu mu kabari. Eh yari yambwiye ko abunsohokana ahantu ngiye kubona mbona amumuye nawe na Vidi Frank. Bise bivuga icyangwa bishatse kuvuga iki nawe akadusobanuriye kuko na burazi ko abunza nangaye. Bivuge rwose wenda kwizera. Binyira bro muri Rebyi. Naramurebye namurebye mu butumwa bugufi. Yego. Mu filime y'ubutumwa bugufi. Bindi gitengo ce. Mhm. Bindi gitengo ndamushaka fata telefone. Mhm. Yego. Ndamuhamagara ndamwira ni kwe. Mhm. Bravo. Yego. Amakuru nabanje ari kumubwira mu kigambo ntiyakimenya. Yego. Ndamwira ni kigambo. Eh. Si ni kigambo naravuga na kamera ni kigambo. Ndamwira ni. Aye. Mwana. Arambwa te? Ate? Niri mwanza gutomera butomasi kandi ndebe. Butomasi. Ate? Ndamara ndisha. Ndurao. Ndurao. Ati se ati ni iki? Nagukunda ko kansa sivera. Ndumva. Ati? Ate subiramo. Mukagira iti mari. Mukagira iti marana. Ikintu gakimbora. Ariko ugiye gushya sasa. Uzi umuntu kumusasira ikibero kimwe buryo ufite imitima buryo ubu muta bishaka. Kabisa. Mura niyo mpamba abana bako mukagira iti mu mujimu habandi bana. Igitima riba ari igikiko n'igikiko. Ejo mu abandi bana. Kaza gahinda igitengo gataka inzara zigenda kuvoma. Ariko teke. Uza gahinda ariko ubuka kuno kwakisha umuntu. Mwana kaza gahinda igitengo agapfuka mahasi. Ariko ujye ubona bariya bana baga barabonye nkunda kubona kuma TV. Oya hapana buretse. Agapfukama ariko umva urwo rukundo baramupfukamishije. Urwo rwamuvuye mu bwonko hafi inzara ziba zenda kuvamo. Oya ntimukagire iti mama. Ntimukagire iti bari bose bajye batanga. Mujye muduharega natwe turabakunda. Iki? Niyo mvugo y'abakonyine niko bavuga. Niko bo bavuga. Utampaye urukundo ubundi nkakumenya neza. Niyo mvugo nyandagazi. Wewe wakavuze ngo mujye mudukunda ntukabwe mujye muduha. Tubahasa iki? Reka nkubwire. Mubwire. Urukundo turabizi ko mu rugira ahubwo murarwimana. Na Bibiliya n'abantu basezeranye numva bavuga ngo bagabo mukunda abagore banyu kubera ko impamvu Imana yavuze gutyo
nuko izi ko bagabo nta rukundo bagira yego bagomba kurugira bakaru bakunda bagore ba bagore namwe mugandukire abagabo bane bivuze ngo rukundo bararufite ubwo barwimana barufite ufite muri tanga niyo mpamvu nibyo ubwo ufite inde nanyine mama imana yambwiye ngo ngo mukunde abagore banyu nanjye ahubwo ngo ngushaka nkabwo numbega nokushaka na kugufite izi saa mwebwe muraruhorana mwe muraganduka gusa twebwe turakunda ariko twebwe twabuza twebwe turakunda ariko twabuza badukunda mujye munakubwira ati rwose ndagukunda gye umuha umuhe rwose soko nabwiye nishyize kutanye sikoroka ega mwababe sikoro nago narukunda mu kigi menye abantu bose nabo amuhu mushaka ngaba bahanga babahengo mwigendere narukunda nunze nta muntu wahurukunda rwose ngo nawe kwanga soko Ega ni bushaka bo ngaba abo baya yinyine uvuga nushaka bangaba abo bagenda bambaye impari zigeranga ugenda yambaye impari zigeranga impari surazimenye hari nubona huye nawe ameza ati wagira ngo nicyo cyamufashikira muri kuri yacitse ivuya nawe ikagira aho ngaho yabo se stani iyo ni amari irizazi tadeshi ako gimenye bigezwe Bazita deshe nagari imari. Uyu nguyu umuntu azajyana no muri ngira deshe revidi yambaye. Wamugeze nigeze hari umuntu nigeze ko muvuga nicyo hari. Uyu nawe yagutomeza. Mwashi yama mwajana kutia. Tangie kunu kusimu ya? Aiko. Nungu kora hata nungu. Kumana. Yego wa. Nchangu konde la wiki. Hape tu chila honga hao. Ali ndashaka utubwire. Mumutara mbako njini. Ngo baja bakunda ngo kujira mbere. Ubuni bichi hapa. Ngo baja gubajira umuco wo guterura abakobwa. Ibyo bintu byagendaga gute tusangizeho gatuku guterura abakobwa ugasanga umukobwa nkuko mbega uhuye n'umukobwa yaramukunze ariko nyuma ukaza kubona umuntu aramubateruye nkuko aterura nka senti yari musanze ahantu ukamujyana kandi ukamurongora ukamushyira mu rugo ibyo bintu waba hari ikintu biziho ngo dusangizeho gatoya mbere yuko twinjira mu kiganiro cyangwa se n'abandi bubibyaza iyo wabumvise umukonyi ibintu nk'ibyo babumva bashaka kugira icyo babivenye rero none nuko byita umuco w'abakonyine nuko byita ngo umuco w'abakonyine bibe guterura n'icyo kigambo umuntu anyisubiramo buri munsi bahora mu kigo yewe ntabwo nayo byongize amahirwe yo kukikubariza hangari rero guterura harakabaho cyo kora leta y'u Rwanda yahaye agaciro abagore nukuri byaracitse ariko bicike ntabwo ari umuco mwiza yego ariko kera ni nkuko kera n'ubundi umuntu yakubitaga umugore cyangwa agashaka umugore yarangiza yakumva pe atamushaka akamubwira ati genda aho ntiharimo harimo ihohotera se ariko ndashaka ko dusubira ku cyoro rumbajije ngo ukuntu bateruraga tubizi pe ngewe ningeze hari n'abo nzi b'abaturanyi nubwo byinshi wenda nari mutoya ariko mu bateruye nagiyemo yego narabirebaga nabibonaga rwose babikora baterura umukobwa cyane uterura ahubwo ntaza nk'uko Frank ntaza nkamenya navuye ni uriya Frank afite umukobwa kandi bariya umukobwa wabo ntago bamumpa reka muteruke ntaza nkabwira abasore tukaza bagaza bagafata inkoni reka dufata inkoni menye baraza bakanarebana bagapoma bakarwana ce dekada neza neza baba rushimba ariko kamumatwara mwabarusha imbaraga mukamujyana ari mwa barundi babaga ari nk'abahungu baje kumusigana cyane ugasanga ari nk'abasaza be babyara be bose baje n'inkuni mukarwana umusozi nari hakurya nuyu tuvuge wenda hakurya akaba ari nko mu gisinga hakuna ari mu gikongoro kaza mugafata inkuni mukarwana umukobwa mukarwana ku mukobwa mwatwaye n'abakamurwana mukura mu bya bintu ziko byabagaho koko umurahiraga kajuga byabaga birangiye noneho ari icyo gihe rero barakunyagaga wateruye ujya gutera rukuzi ufite inka ubizi neza ko zifite mu kuko barabanzaga bakaza bakakunyaga baragukoshaga bakakunywesha amazi nayo impamvu bajya guterura wanateruraga wamenya ko bari buze gukosha ukazimuka zirobanura inyana nziza z'imitwe inyana nziza z'imbaraga inyana zifite uburyo inka z'imitwe ubone nka nziza inyana nziza
bakazitwara none bazasanga izira aho ngaho kabugurute nimushaka munyage mfite inka ntacyo bitwaye bakaza rero ntaho akabamo baza gutata koko ziri ziri bakazashakisha bagera aho baheba bagakosha izo Kwikomereza noneho ikera urumva iyo wenduza nabigenzure niyo niyo umuryango wo kwa runaka kuko hatu bajya gusaba kwa vidi umukobwa akamenya ko umusore wari umusabye iyo bahuraga yaratomeraga bishaka akiruka bakabatahura urumva kubera iki kubera nyine ntago wari umuco no kujya ngo none umukobwa byabaga bigoye none umukobwa rero yaba atagushaka ati uriya muryango simushaka kama mbaye okay bagaterura kandi rero ikimenyimenye abantu bateruraga gutyo ndabwo uyu munsi abantu bateruye gutyo njyewe ntawe nzi bigize utana n'umugabo nico ufashe hasi unyutsiwe nari ngiye kukubaza nti abo bantu barabanaga mu rugo bakabana neza ntibanatandukanye n'ubuse nibujukuruje abenshi nibujukuruje none n'abana babo bamwe ni bamwe nibo bari mu bishaka by'indege abandi nibo bari mu parliament ahubwo jyewe navuga ni niba ari uko byari bimeze ahubwo niyo bareka abantu bakajya biterura kuko uyu munsi turasezerana ejo tugasezerana twakoze ubukwe twatanze ibintu byinshi ejo hakabamo gutandukana aho harimo ibintu bibiri ariko hakabaga ari akarengane ariko nyuma bakabana neza kandi bishimye bide hari ibintu ntemera tumenye ko harimo ibintu bibiri bibi cyane akaba mu kimwe cyiza yego sibyo yego sorry ariko ibyo icyo nshaka kubwira ngiki cyamera habagamo akarengane ko guhohotera umuntu kumujyana atabishaka yego icya kabiri nubwo byaba harimo ubujije sibyo ndabyumva nubwo barambaga mwibuke isi turimo kujyamo yego turimo kujyamo ntabwo ari ibihe bya bwa bujije rero njyewe numva ko ntabwo batureka ariko uretse ibyo wenda nubwo bitaramba ariko si na bose hari n'abakundana nk'ubu bikaramba kandi bakabyara bakuzukuruza ibintu bikaryoha ariko wenda tuvuye muri iyo karakita wenda ni muri uko nyine katujye wenda mu vidi ndakuzi I know you ntabwo wambeshye ego ndatereta mbeshe urumva ukuntu neje abantu ujya wumva nzagikatamo ujya wumva ubunuzi urimo kubwira umukobwa ikigambo ukamukurura ukumva arimo araza abishaka nk'uko mbega senti yari yarakureba wabonye ukuntu arimo arakureba uvuga ngo ayirabe wumva ubwo bunuzi buba burimo urumva ubwo buryohe buba burimo urabwumva ndabwumva urabona niho utekereza feelings mwese mufite niho utekereza wa muntu yari ameze nubwo wenda banatinanaga rimwe na rimwe rega ushobora no gusanga batarabanaga ngo barambane kubera ko bakundanye cyane kubera gutinyana kw'imiryango yego akubaka ababaye nayo mpamvu habaho za mvugo abantu benshi wenda bakunda kuvuga ngo ugasanga umugore ngo yabwiraga umukobwa we ngo mwana wanjye wenda yamukubise mwana wanjye nuko zubakwa kaniyo magi ababare ariko ngo yubake yego ugasanga abantu barambanye ntiyishimye umugore from A up to Z life ye yose nta byishimo yigeze agira ubwo ndabyumvise cyane nicyo urebye umuntu wari ufite ikibazo nk'icyo mfite ubwo nakimubarije hagati aho ngaho Cynthia uyu munsi iyo hajya kuba hakiriho guterura bikazakubaho wabyakubyitwaramo gute ese ubundi
uwo muco wo gutera waracitse ngiye ku mba mbona mbona umuco wo gutera ngega no kwishingira Rwanda waracitse oh ngiye ku mba ibona no kwishingira nabyo nabo bitandukanye no gutera oya kwishingira biratandukanye kuko ujya kwishingira umuntu wari umuzi wari ubumuzi nese gutera muri mushaka kuvuga ntabwo ubuziranye n'umuhungu Uko iyo yagukundaga none ukagira ibyago mwahunda akavuga ati mama nagukunze uti nkwemwe yarakwihoreraga kuko yumvaga nta yandi mahitamo yego akabwira abasore be umukunda urumva bakakujyana bakagenda bakagutegera ahantu babaga bazi niba bagiye kwahira niba bagiye gusora runaka niba bagiye mu gatare niba ahantu hari hose bo babaga bamenye ariko nta muntu urimo ateruraga adafite ikintu yabaga afite ikitso nk'umuntu umuha makuru uri hehe wagiye koga wagiye n'utabaga amakuru aba niba yabaga ari gutera abana icyo gihe nasi muzabagaho yego ntaza nkabwira nk'uyu mukobwa bwo ko umukobwa mugenzi w'uyu yego b'ishuti yego amucamo ahangura umukobwa kuko yumvaga nta cyaha gutera umukobwa yego ngira rero nzabwira uriya mukobwa uzambira akaza akambwira akantu uzamushuke njye mu gatare eee sena akambwira ati wabishyize mu gatare uteruragagiye no kugura ibyo kurya akagenda akajya mu gatare oya none ntiyagiye kugura ibyo kurya ni iki ariko nijye amuherekeza ariko ubwiza uko abakobwa no kuva kera uziko bakunda gashwiti yego bakunda gashwiti ni bombo urumva akagenda urumva akagenda wenda agatwara nk'uyu mukobwa yego ubona bakagenda bagerayo uyu yabaga yambwiye ataye amasaha n'aya turaba tuhavuye turamutegera wenda muri za nkonji ahanaha wenda turamutegera mwebwe mukamwari mwamuri yambushe turamutegera mu gihangana cyangwa turati utyo yego akaza kijya kuza akajya kubona akabona abasore n'inkuni bavuye mu bishaka ibishaka bibyaye abantu rikareka nk'uko ukagira ni nk'intambara ibaye baragutera ukagira ngo uragashishe iya ahubwo wagize utyo wenda ukaba ufite nk'amani baragukubita ukagenda uri intoki ariko mu gutera ufitemo diferanse kuko ariko noneho icyo nkubwira ushobora kutera ateruye rimwe arateruye nka kabiri byanga noneho uyu ibyo yavugaga byo kwishingira ibyo ngibyo n'ubundi byabagaho icyo gihe nta n'ubwo umukobwa nta n'ubwo iwabo bazaga gupfa gukosha ntabwo baze kunyaga umuntu uwijyanye icyo gihe twagufata nk'ikirara icyo gihe umukobwa wamufata nk'ikirara umuntu wagiye kwishingira nta n'ubwo bavuga kwishingira abata ma yaritwaye aturiya ati umukobwa runaka atabaye maraya yagiye kuwaterwe se we mukamwita iki uwo ni umwana w'umuco bazaga basaza bazaga kumurwanira kugira ngo ntibamutware kuko babwaga bamutwaye ku ngufu bamwagiye bamutwaye atabishaka ubwo se iyo yahageraga akumva bimeze neza ntabwo yahitaga kwa kumera neza ntabwo mbizi ntabwo nigeze ntesitinga ariko icyo nemera kubera umuco wari umeze bari bazi ko iyo waraye mu rugo rw'umuntu apfa kuba yagize atya bagahumba inkomi yabaga azi ko byarangiye yabaga yabikoze baryamanye n'umugabo babaga bamureka bati yamugize umugore n'ubundi ngende tumukoshe tuzamushyingira ubwo umukobwa atashaka kuhaguma bakagenda atashaka kuhaguma rwose ibyo byari bisanzwe ariko benshi iyo yanurirwaga yanuriwe ntabwo kunurirwaga rega ntabwo yabivuga ntabwo babimenye ngo yahape ariko hari abakobwa b'amacumu yajyagayo pe agahaguruka akagenda akavuga ati niyo wandarana imyaka itanu niyo nabyana nzagenda ntabwo wandongora ariko niko kantu nari ngiye kubaza nti ntawashoboraga kuhaba kubera yuko yahaje yenda bakamufatirana bakanamutera inda ariko bikazagera igihe akaba yasubira bari bahari b'amacumu ahubwo hari n'uwaza akamushaka nk'uko yamugeza mu rugo akabwira umugabo akamubwira ati urandongora ariko ntabwo nzahaba kandi akanamutwitisha atabatara namukunze
benshi se nibabacikaga akagenda natwita akagenda akaje wabo akavuga ati ntacyo nzaba umusumba kazi. Okay, mwabyumvise mwese abantu mwari mwajyaga mwibaza ubuzima bw'abakonyine, nange hari ibibazo nari mfite nagombaga kubaza Happy, so ndabimubajije nababarije muri makeya. So guys, ikiganiro ni lifestyle nkuko muri murabyumva, twari turi kumwe hano na Happy ndetse na Cynthia mu butumwa bugufi. Hanyuma Happy, mbere yuko tujya ku musozo kugira ngo nera kureke uze kwigira muri gahunda zawe na Cynthia ajye muze natwe tujye mu zindi, ndashaka utubwire kuri projet zawe ufite undi munsi tuzagutumira, umunsi twagutumiye tuzakubwira uzazane na Mirenge kuko murakinana. Noneho injiramo gatoya utubwire projet zawe ukuntu zimeze, ibyo utegura, utegurira abanyarwanda muri rusange babimenye. Oh, murakoze. Okay. Mfite projet ubu ndimo ndakora projet ya comedy yitwa Katara. Okay. Oh, ni comedy kabisa rwose irasekeje. Rero ndashaka izaguka abarimo kurebamo karakter y'abakonyine, hari n'izindi zizagera ziza zitari abakonyine, kuko rega twese turi abanyarwanda ariko dufite imico itandukanye. Ndashaka gukoresha rero iyo mico yose uburyo umuntu ashobora kuba umukatara, uburyo umuntu ashobora ziza gutangaza undi muntu yashobora kuva mu bukatara akamenya ko bya bindi yari arimo bitari byo. Nuwite umusirimu ntubona nabo bari bwota amasimbi na amasimbi ari eh rwose amasimbi eh aba bandi bari eh ah mujyana ndakubakatara eh. So rero mfite projet ngari nini cyane, mbafite ibintu byiza, mujye kuri DHF Films kuri iyo channel iri kuri YouTube, mukore subscribe, share, like, comments, kandi ibyifuzo byanjye kuri njye ni itegeko. Hanyuma ntarakuvaho nakubonye ukinana na Kanyombya agutwara ku igari, niba yarakwibye ishakoshi niba byaragenze gute? Iyo episode yakoze gute kuri projet zawe uyihuriyemo na Kanyombya kwa wenda aho twahuriye na Kanyombya? Ubu Kanyombya namuze muri DHF. Okay. Ari muri DHF Films. Yarazamutse kuko ndibuka ko nanamuzanye ntekereza kuko nawe hari aho nawe ni Katara iruhande rwe, nibyo nari ndimo gusobanura ya mico uko nzajya nanyerekana kuko bigenda bizamuka, ariko Kanyombya duhuye nsubiye ku kivuze yarirukanse cyane mu cyumweru kimwe n'ibindi yari igeze mu 100,000 nacyo kitagera, rero yari igeze mu 100,000. Okay. 200,000. So urumva yagiye yarazamutse cyane muri make, ariko sinabo gusa mfite abastari benshi, mfite abantu benshi bafite ubushobozi bazaza benshi teganya gushiramo benshi cyane. Iyo niyo point twashakaga cyane. Cynthia rero nawe mu butumwa bugufi muri gukina, kuva aho winjiriye mu butumwa bugufi ntabwo uratangira kubona amakontakte cyangwa se abandi bantu aho bagukenera kuza muri filime, ko niyo ntego y'ubutumwa bugufi, ni ukuvuga ngo iyo umuntu yinjiyemo aba afite uburenganzira bwo kujya gukina ahandi nk'uko bisanzwe. Wowe bimeze bite ku ruhande rwawe? Njyewe kuva natangiye gukina mu butumwa bugufi yego, wenda navuga yuko ntago nda this is lifestyle y'abakinnyi bo mu butumwa bugufi. Kora subscribe, share, comment, biremewe. Najya gukina. Okay. Gusa ariko wenda sibimbuza kujya gukora nk'ibiraka n'ahandi hantu muri stimedi hose njyamo n'ahandi hose naho nzajyayo. Na Katara suko se ubundi wamujyanye muri ruza muri Katara? Reba ukuntu akureba sha, reba ukuntu akureba, reba mwawe yari sheri wa wagize ukira mubi ariko iyo ntaza kuba ndi icumu wenda ngo mushake unajya kuzamura n'abahisha ufite ukuntu bahisha, uretse ndaje buri ati nimugoroba ariko nimugoroba nibwo turi bujye kwa nibwo turi bujyane ntabwo uri bunkire
ikiganiro cyari lifestyle nkuko mwakibonye cyane guseka gusa ndarenga y'umuntu akunda umuntu yakwemera kana ha so umuntu akunda umuntu wakwemera ugaho kwa ukaje kumugara ariko mpaka ukamubona akunda ariko rarunye aha ega nta tima tugira na pan urumva afite yagiye kumva n'imbere y'amagaye nazi Seki gisore kimamagaye ni cyahe eh adirigatara ndabwandi nyezi ntari naramenye uwari umenyeze ifoto kuri WhatsApp ndepe mbona ni boga ari ni boga bya bibwo yakifatanyeje yarafite akaboko eh ubona yemwereza yego yatakoye ryamba igiko nyine yarije akabisa ndavuga ne baba we yi boga ari ndavuga ni byangaye ko ndi boga ari nyigereho nyigereho yigezeho yigezeho tsaga umusaza ndavuga ni karabaye ariko ariko jaza ariko nuko senti yakabije katara ntabwo abamureba ntabwo ari umusaza n'umusore n'atari umusaza n'atari bivuga oya muri mama ari kumwe n'umusaza n'umusaza mu rukundo oya n'umusore n'umusaza mu rukundo ako gitinya umuntu umubwira ngo ubuse wari uzi ko umuntu asasira undi kigari kindi akagimworosa nari mbi ako ku mugari ni umusaza asasira iki ubwo akamusasira ikibero basobanuye ntabwo navuze umusaza ku isura navuze ubusa nagiye kuvuga umusaza numvise amagambo avuga amagambo yiwe n'ay'abantu bakuru byose n'ay'abantu bakuru ni nk'ibintu bya kera ibintu bya kera byose arabizi okay ushaka igisobanuro wamubaza ikintu cya kera kigusubiza rwose yes wavuze rero ngo ni umusaza mwabyumvise rero ikiganiro kwari ukwisekera nk'uko dusanzwe tubimenyereye tugeze ku musozo w'ikiganiro guys ikiganiro cya lifestyle ndashimira cyane Katara ariwe happy nkashimira Cynthia mutubanye mu kiganiro kwari turi kumwe gica kuri Rwanda Paparazzi TV mugende mukande subscribe murebe filimu ubutumwa bugufi murebe na Houseboy ndetse banarebe Katara hehe kuri the HF films okay mwabyumvise rero ikiganiro nakagaruka Houseboy nakabonye So guys turabashimiye cyane mwese mukomeza kubana natwe umunota ku wundi uwo mwumvaga kuri mikoro ya Alvin Frank ndabasuhuje kandi nanjye mbabwira nti mukomeze mwirinde covid cyane hirya muhane intera ndumva imana ibaho umugisha mwese this is lifestyle y'abakinnyi bo mu butumwa bugufi kora subscribe share comment biremewe